Eyo, what's poppin' Nick Gary? Amajyepfo, Amajyaruguru, Burasirazuba n'Iburengera bwaryo. Nizere ko ibintu biba bimeze neza cyane, nizere ko ibintu ari mu mutekano. Umugani w'ababaje niba bakunda kuvuga ngo ibintu ni umutekano. Niba bitameze neza, always ndabikubwira, ewana musirika komera cyane kandi cyane bishobora kuba bibi kurushaho. Icyo twifuza ni uko ibintu byagenda neza gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero turi Camp Kigali, turi mu ihema rya Camp Kigali rwose, aho ibintu bimeze neza cyane. Twaje muri mu gitaramo cya Dekeza Camp Out Audition ya mbere, aho bagiye kudutaramira, ndetse tukaba dufite abahanzi bagiye batandukanye. Dufite umuhanzi, dufite Bwiza, dufite Bushar cyangwa se Bushido, dufite the one and only Queen Sheebah aka Swagamama, akaba yaturutse mu gihugu cya Uganda, aje muri Dekeza Camp Out First Edition. Nago nibyo ngibyo gusa, kandi dufite abadijeze batandukanye. Dufite DJ Crush, umuntu ukiri muto cyane ufite A1 talent imeze fresh. Dufite kandi DJ the one and only DJ Phil Peter. Dufite aba MCs batandukanye, dufite MC Tino, kandi tukagira MC Anita Pendo. All right, ni byinshi rero bigiye bitandukanye tugiye kureba uyu munsi wa none kuri uyu mugoroba. Tugiye kuryoherwa, nize ariko nawe uraza kuryoherwa aho uri. Like ushobora kuba wagiye mu gitaramo, ushobora kuba utakigiyemo, hari utuntu ushobora kuba warebye, kandi wagiye mu gitaramo hari n'utuntu ushobora kuba utabonye, nitwo tugiye kugenda tugarukaho uyu munsi wa none. Ariko kandi ushobora kuba utanagiye mu gitaramo, ewana turaguha details zose, like nk'umuntu wagiye mu gitaramo turakureka inguni zose nk'umuntu wari uhibereye. Nuvuga ngo tugiye kureka byinshi bigiye bitandukanye uyu munsi rero. Like aha ngaha ndi hanze, like nago ndinjiramo, ariko ubu ngiye kwinjira mu line now, ngiye kureka gatanu kuri gatanu ibintu bigiye bitandukanye. Turagenda tugana n'abantu benshi bagiye batandukanye, abaturagira amahirwe yo kuba twabona, ariko kandi nizere yuko ibintu biraza kukuryohera. Nitwemeye confiance, iyi ngiyi ni Stories Magazine. Nanga usanga amakuru ya show business, nanga usanga ama update news, nanga usanga byinshi bigiye bitandukanye, ama cover talent, documentaries nziza cyane. Ebona ngumbwira ati niba utarakora subscribe, warakerewe kora subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Make confiance Stories Magazine. Ebona kangumbwira ati nuve kuri kamera, reka nze turebe ibintu byari byo twagiye. Come on,
Umaneke mafune nizara Maka manu ya mashine mizara Niba murao kurara Musa taki nyota Shinga mabu sana Kwa se Sinamu, sinamu, sinamu Asuma niti na kuwa Kina drop a kumu tima Kina drop a kumu go Kina drop a kumu tima Kina drop a mama shanti Mkata mwiyo bati nanti Baka bita siru banza Abara mula na bibu huyanti Banza, abaza leza batu sanga Teza baka umuranga Kukuduke na bukwe mumanga Kina drop a kumu goku Nipakuru wati biboku Isizi sapa kibinomo Icho chiyangu tukoteru no Kushido yeje ni kinya trapu Kuta akuru lumatu Nia wabu fika mapu Kinya trapu miyama ya mapu Juka kare namba saa naruka Zanga sturi yonda saa Nara umiranura Kote mishaka Asukuru michina Kenya chapu kumu tima Ni Kenya chapu kumu kwa Utsalana zina ifema Na watarifu sivuja na kusema Nuka chibiru kukuja na kumweka Mumu kofa wa kimiliki Tara iwa Na jamalira Nese kukucha simulia Mama itinye chara naje datuwe Uwe jara Famese teza ya mafita Nema makufu mama iti Na ucha ya iti sana Uwe jara niki sambo Kasi Yes Come on.
I'm gonna do this.
Oh.
I'm gonna go get my mom.